Aha havuga ngo igiti cyiza cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Ntabwo ndimo ndavuga ngo ni bya biti mubona ngo byere imbuto nziza, ikindi cyera imbuto mbi. Oya. Twongeye kubasuhuza cyane abakunzi ba Shiro TV aho muherereye hirya no hino. Njye muri kumwe uyu munsi wa none ni Jackie Frank, nk'uko muri kumwe turi aha ngaha mu gikorwa cya Star for Jesus Season 3, aho dukomeje amajonjoro y'abana bagiye batandukanye. Uyu munsi wa none hakaba hagiye kuza icyiciro cya kabiri cy'amajonjoro y'abana babwiriza ndetse n'abantu bacuranga. Reka mbere yuko dutangira igikorwa cyacu, dutangiye twiragiza Imana kugira ngo gahunda zose zigende neza. Uwiteka Mana, twongeye kugushima, turaguhimbaje, twongeye kugushima kuko uyu munsi bw'icamunsi cya none waturemeye ngo tukinezererwemo. Turagushimye Uwiteka ko wabanye natwe, waturinze aho twagiye mu ngendo zigiye zitandukanye, utugeze aha ngaha tugiye guhurira. Mwami, ni kuko umugambi wawe hagwa icyubahiro twese igikorwa kigiye kubera aha ngaha. Uwiteka, turaguhamagaye nk'Imana ngo uze ukibemo, abari wo kiyobora, abajaji ntibaba ari bo, ahubwo nyaguhora ku ngoma, bayoborwe nawe, kugira ngo data gahunda zose zigende neza aha hantu. Turahamagara Mwuka Wera, turanga kirogo yose mu izina rya Yesu Kristo. Turakuretse abana bose bari gutambuka aha ngaha, Mwami babwiriza. Uwiteka, ubaha imbaraga abana bari bunyura aha ngaha bose bacuranga ku mpano zigiye zitandukanye, abari bo bashoboza. Turaguhaye karibure data, uzube mu gikorwa cyacu, dutangirane nawe kandi dusozane nawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Abakunzi ba Shiro TV rero, nk'uko twe tubabwiye, hagiye gutangira abana bari mu cyiciro cy'ivugabutumwa. Aha imbere yacu dufite abajaji bari bubafashe kugira ngo bajonjoremo abana bari bukomeze kuri finale, ariyo havamo abana batanu. Mu bana bose bari bunyura aha ngaha, nguhaye ikaze kandi nkwinginga ngo ntudusige, dukomezanye. Nkushimire wakoze subscribe, nawe utarekura nkwibutsa ko wakora subscribe, nawe handitse akantu k'umutuku, ukibuka like, share ndetse na comment, kugira ngo abana tubafashe impano bafite batandukanye, ndetse n'abandi batamenye izi gahunda umwaka utaha tuzakomezanye nabo. Tubahaye ikaze, ni karibu. Haleluya. Nitwa Mandi Shimwa Placide, baba nsengera muri Shiro Prayer Mountain Church. Babaje kuvuga ubutumwa bwiza. Dutangiye dusenga. Mwami wacu w'Imana ushobora byose, tuje imbere yawe tugushimira Mwami. Dore nciye bugufi uyu munsi Mwami, reka washirwe hejuru data, uko njye kuvuga ubutumwa bwiza Mwami, buhemba iteraniro rya Mwami. Reka ufashe kano kanya, urakoze kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Pastor, witeguye neza? Wasomye neza? Yego. Yego. Tuguhaye dutanu ubwiriza. Tugiye gusoma muri Yesaya ibice 25 umurongo wa 8. Dusome mu izina rya Yesu. Kandi urupfu azarumira bunguri kugeza iteka ryose. Uwiteka Imana izanagura amayira ku maso yose, n'igitutsi batuka ubwoko bwayo azagikura ku isi hose. Uwiteka niwe ubivuze. Haleluya. Teme y'iri jambo iravuga iti, Imana igiye guhanagura amayira ku bwoko bwayo. Ijambo tangiye rivuga riti, Uwiteka azanagura, Uwiteka agiye kuzamura urupfu bunguri. Urupfu ni iki? Urupfu ni ibigutega, urupfu ni abarozi bakurega, urupfu ni ibintu unyuramo bibi. Haleluya. Ariko ngo Uwiteka aje kubimira uyu munsi, Uwiteka aje kubikura ku buzima bwawe. Kandi ngo n'abarozi bakuroga agiye guhanagura amarira. Agiye guhanagura amarira amahoterwa no kubura akazi, amahoterwa no kubura menerivare y'abana. Uwiteka aje kuguhanagura ayo marira, aje kugusubiza ubugingo bwawe, kuko wamukiranukiye ukabana nawe muri iminsi mibi. Haleluya. Ngo kandi aje gukuraho igitutsi. Ibitutsi badugutuka ngo nta mpano ufite, ngo wigusenga ariko ngo ntabwo ukize. Uwiteka ngo aje kugukuraho icyo gitutsi. Haleluya. Kuko ngo wamukiranukiye, akabona ngo abantu bari kugupfusha ubusa, akabona bari kugutuka kandi bidakwiriye. Haleluya. Ngo uyu munsi Uwiteka aje guhanagura amarira ku bana bayo. Uyu munsi Uwiteka aje kubabohora. Uyu munsi Uwiteka aje kurengera abana bayo. Haleluya. Uwiteka yabonye mwarakiranukiwe, yabonye mwakoze ibyo yashakaga, yabonye mwarayikiranukiye, aje kubareza Kanani yanyu uyu munsi. Haleluya. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Urakoze cyane Placide, ni ijambo ryiza utubwirije neza, wateguye neza ijambo ryawe, waruzi ahantu ugomba gusoma.
kandi wambaye neza. Amen. Placid ufite ibintu biri for ufite nuko byumvikana ko ujya usoma ijambo ry'Imana. Ni ikintu cyiza ku musore nkawe, ku mwana nkawe. Ikindi biragaragara ko uri umwana nyine witwara neza kuri stage. Ariko hari ibintu bibiri nifuza ko ugenda ugakoraho. Cya mbere, iyo umuntu ari kubwiriza, ni byiza ko agira eye contact n'abantu abwiriza. Sibyo? Iyo ubwiriza ntabwo ureba hasi, ureba abo urimo urabwiriza. Cya kabiri, ijwi ryawe rigomba kuba riranguruye, kubera ko wasaga nk'aho urimo urabwira umuntu uri muri metero imwe. Ariko ibindi Imana izagukuza, ubikoze neza cyane. Ikindi, iyo urimo kubwiriza abantu benshi, utera intambwe, ukirinda kwirukanka ariko ugahagarara, utera intambwe werekana ni gute Imana izakura abantu mu rupfu, ni gute Imana izahanagura abantu amarira, ukagaragaza ibimenyetso n'ibihamya. Ahandi wagize ubwoba mu kubwiriza kwawe, ugomba muvuga butumwa nyawe ashira amanga. Rero wakoze neza, ariko defo wagize niyo ngiyo. Ubwo ubutaha uzaza umeze neza. Murakoze. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Usengera hehe? Muri Hope Restoration Church. Ufite imyaka ingahe? 14. Witeguye neza? Eh. Karibu, ushobora gutangira. Nashakaga tuze gusoma muri Matayo, ariko mbere na mbere nagiraga ngo twuba Imana dusenge. Mana Data twese uri mu ijuru, Mana tukweretse abari mu mihanda bose barinde, Mana udufashe tugomeze tube bazima. Mana Data twese uri mu ijuru, tubabariye ibyaha byacu byose nkuko natwe tuyobarira ababitugirira. Ijambo tugiye gusoma udufashe turyumve kandi ridukore ku mitima. Mana umfashe kandi ufashe na bagenzi banjye. Amen. Nashakaga dusome muri Matayo ice 5, tusangamo amahirwe arindwi Yesu yabwiye abigishwa be ubwo bari ku musozi. Abonye abantu benshi azamuka umusozi amaze kwicara, abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati, tugiye kuvuga ku mahirwe. Hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura, kuko ari bo bazahozwa. Hahirwa abagwa neza, kuko ari bo bazahabwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahazwa. Hahirwa abanyembabazi, kuko ari bo bazazigirirwa. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko ari bo bazabona Imana. Hahirwa abakiranura, kuko ari bo bazitwa abana b'Imana. Haleluya. Je guhera ku mahirwe ya mbere. Hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Yesu abakene yavugaga si ubukene bwo kubura inzu, si ubukene bwo kubura imodoka, si ubukene bwo kubura amafaranga. Ahubwo ubukene Yesu yavugaga ni ubukene bwo gushaka ijambo ry'Imana. Haleluya. Hahirwa abashavura, kuko ari bo bazahozwa. Ishavu Yesu yavugaga si ishavu ryo gupfusha, si ishavu ryo guhomba, si ishavu ryo gutsindwa mu mashuri, mu kazi. Ishavu Yesu yavugaga ni abakora ibyaha maze bakihana. Haleluya. Amahirwe ya gatatu aravuga ngo hahirwa abagwa neza, kuko ari bo
bazahabwa isi. Abagwaneza Yesu yavugaga si ukubura imbaraga. Ahubwo ni bya bindi yavugaga ati umuntu ntago kubita urushyi kwitama rimwe utegira indi. Abagwaneza Yesu yavugaga si ukugwa neza kubera kubura imbaraga. Ahubwo Yesu abagwaneza yavugaga ni ukugwa neza kubera ijambo ryiwe wumvishe, kubera ijambo ryiwe wizeye. Aleluya. Kane aravuga ngo hahirwa abafite inzara, hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahozwa. Inzara n'inyota Yesu yavugaga si ukubura ibyo kurya, si ukubura ibyo kunywa ngo inzara ikwice. Abwo inzara n'inyota Yesu yavugaga ni inzara yo gushaka ijambo ryiwe, ni inyota yo gushaka ijambo rye. Aleluya. Amahirwe ya gatanu aravuga ngo hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa. Bishatse kuvuga ngo iki? Niba umuntu agukorera ikosa ntumubabarire, nuri umunyembabazi, kandi utari umunyembabazi ntazagirirwa nawe imbabazi. Ako niba umuntu agukorera icyaha yagusaba imbabazi ukazimuha, nawe uzababarirwa. Aleluya. Utanga imbabazi azazigirirwa, utazitanga ntazazagirirwa. Aleluya. Amahirwe ya gatandatu aravuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana. Ab'imitima iboneye Yesu yavugaga si umutima warebamo ukabona inyuma. Umutima Yesu yavugaga uboneye ni umutima udakora icyaha, ni umutima wizeye ijambo rye, ni wa mutima utunganye. Uwo mutima ni wo uzabona Imana. Aleluya. Amahirwe ya karindwi aravuga ngo hahirwa abakiranura kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Gukiranura Yesu yavugaga ni ukubona bagenzi bawe bagirana ibibazo ukabakiranura, ni ukubona abantu bagirana amakimbirane ukabunga. Aleluya. Abo bakiranura nibo bazitwa abana b'Imana. Ari ijambo natasoje neza, hahirwa ushavura kuko ahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Ishavu Yesu yavugaga ntago ari ishavu ryo kubabazwa n'ibyo ubona n'ibyago wagize. Ishavu Yesu yavugaga ni ishavu ryo gukora icyaha maze ukihana. Urugero, muraza kureba umwana w'ikirara muri Luka 15 kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 32. Umwana w'ikirara aba ari umwana muto, akavuga ati data ndashaka umunani wanjye nanjye nangira ubuzima bwanjye. Akajya mu gihugu cya kure, amafaranga wa munani we akawukoresha mu bugoryi bwe, ariko nyuma y'igihe gito aka inzara yatera akajya arya ibyo ingurube zasize n'imbwa. Yibuka ko kwase hari abagaragu nabo barya bagasigaza. Aravuga ati nyange ibisigazwa, aravuga ati kasubire kwase, ambwira ati data narakosheje, amusaba imbabazi. Asubiye kwase, se amwakira neza amubagira ikimasa. Rero ushavura akihana niwe uhirwa. Amen. Iri jambo abantu benshi bakunze kuryita amateka y'ubwami bw'ijuru, ako n'abandi bakavuga ati ni ijambo riganisha abantu ku nzira ijya mu ijuru. Amen. Murakoze ko mu mwanya wanyu. Ibintu byose bikoze neza. Ego. Ariko hari aho wagize ubwoba. Ego. Ego. Icya kabiri, umuvugabutumwa wese atebeza ishati.
Wabyumvise? Ego. Ahandi hose wari wabikoze neza? Eh. Ahandi wafashe mikrofone cyane urayigundira kandi ntago byari ibintu bihambaye. Eh. Aha. Uzikosore. Wasomye neza biragaragara ko witeguye, wateguye ijambo kandi wagiye wihuza n'ingero zimwe na zimwe. Eh. Umugani umwana w'ikirara byumvikana ko wabihuje n'ijambo watubwirije uyu munsi. Ego. Imyitwarire muri rusange ni myiza ariko nkuko bakubwiye umuvugabutumwa arirekura. Ego. Sibyo? Ego. Iyo uri imbere y'abantu urabona ko babisengeye biba bisaba ngo wirekure, ureke ibintu by'isoni, ureke kureba muri biriya cyane, ubundi Imana igukoresha. Ya? Naho ubundi ibindi byose wabigenje neza. Ukomeze usome Bibiliya, ukomeze usome ijambo ry'Imana uzavamo ubugabutumwa mwiza. Murakoze. Shimwa. Karame. Witeguye? Yego. Ntabwo ufite? Yego. Umeze neza cyane? Yego. Kondoza ufite ubwoba ku maso? Oya. Imana iguhe umugisha. Karibu rero tubwirize iminota itanu. Turasoma Matayo ibice birindwi umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 20. Dusome mu izina rya Yesu. Ariko mbere yuko dusoma turabanza dusenge. Mana turagushimye, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko uri Imana yumva gusenga kwacu, tugushimiye ko wanyigishije ahantu amahoro nje kubwira abantu bose ko uri Imana yumva gusenga, ko uri Imana idahemuka, ko uri Imana iri kumwe natwe igihe cyose, kandi Imana ndasenze kugira ngo umpe imbaraga n'amavuta kugira ngo mbishobore, kandi nsenze nizeye ko ubyumvishe, urakoze kumva isengesho ryanjye, amen. Turasoma Matayo ibice birindwi umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 23. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi, ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije, kandi abayinyuramo ni bake. Mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa n'inama, ariko imbere ari amasega aryana, muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto nziza, kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto mbi. Igiti cyiza gitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Nuko muzamenyera ku mbuto zabo. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Mu bantu batasobanukiwe, reka mbasobanurire. Aha havuga ngo nimunyure mu irembo rifunganye, kuko iryo rembo ni ryo ritujyana mu bugingo. Aha havuga ngo aba banyura mu irembo rigari tubasengere kugira ngo nabo Imana ibanze ibababarire ibyaha byabo, ibanyuze nabo mu irembo rifunganye kugira ngo bazabone ijuru. Aha havuga ngo igiti cyiza cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Ntabwo ndimo ndavuga ngo ni bya biti mubona ngo byere imbuto nziza, ikindi cyera imbuto mbi. Oya, ahubwo ni umuntu mwiza wabahora mwiza ukorera Imana, ntabwo yapfa gukora ibintu bidashimisha Imana kandi akorera Imana. Aha havuga ngo igiti kibi cyera imbuto mbi. Umuntu mubi utari wo gushimisha Imana akora ibintu bibi by'iminyetso bitari byo gushimisha Imana. Aha havuga ngo igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Rero umuntu ukorera Imana ntabwo yapfa gukorera Satani, kandi umuntu ukorera Satani ntabwo yapfa gukorera Imana. Rero aha havuga mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge. Aha rero ku irembo rifunganye tubasengere cyane kugira ngo nabo Imana ibashyire mu irembo rifunganye kugira ngo nabo bazabone ijuru. Reka dusenge dusoza.
Mana turagushimiye tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye kuri Imana yumva gusenga kwacu tugushimiye ko wampaye imbaraga yamaze ufite ngo abishobora Mana ndasinze kugira ngo n'ikindi gihe nzabishobore kandi urakoze kumva isengesho ryanjye nsenze n'aba bantu banyura mu irembo rigari wababarira ibyaha byabo nabo banyuze mu irembo rifunganye kandi urakoze kumva isengesho ryanjye amen amen shimwa karame ufite imyaka ingahe 6 uri umuhanga urakoze waraborotse warasomye uhagaze neza witwaye neza mu kinyabupfura yego ariko hari aho wageze urirukanka wasabaga kugenda gake kuko wari wateguye ibintu byiza ariko wakoze neza turagushimiye murakoze uri umwana muto ariko ufite ijwi ry'abantu bakuru rwose ufite igikundiro cy'Imana ubwiriza neza usenga neza rwose Imana yaguhaye amavuta nk'uko yayisabye wateguye neza numvikana ko wasomye neza ijambo ry'Imana kintu gitoya uzakosora mu minsi iri imbere abantu ntibazatume ugira ubwoba ku buryo wibagirwa ibyo wateguye sibyo yego nuri imbere y'abantu ukaba ugiye gusoma ijambo ry'Imana wateguye ni byiza yuko ubwiriza ibintu wumva sibyo apana ibya bindi usa naho wabrotse sibyo yego nyine nka kuri wari uri murasenga byizana no kwigisha niko byagakwiye kwizana sibyo yego ubutaha rwose ujye ureka umwuka w'Imana kuyobore uvuge ubikurikije nuko wumvisha ijambo ry'Imana apana kuri boroka sibyo ahandi hose rwose wabikoze neza Imana iguhe umugisha Ruwanje witeguye urumva ntabwo ufite okay noneho ugiye kutubwiriza iminota 5 okay ijambo nabateguriye ye gutangira ariko mbere na mbere katwiragize Imana witekamo Imana turagushimiye kandi turaguhimbaje ko turangaha tugishimiye ko waduhaye umwanya tukaba tukiri bazima katatwihumeka twikize ijambo tugiye gusoma dufashe turyige rijye mu mutwe no mu mitima yacu kandi ibyo tugiye kwiga tuzabishyire mu bikorwa batari kuyifata mu mutwe gusa tubisabye twizinga izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen tugiye gusoma mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 4 ubwo wa 16 kugeza ku wa 18 nicyo gituma tudacogora kandi nubwo umuntu wacu winyuma asaza umuntu wacu imbere ahora ahinduka mushya uko bye kuko kubabazwa kwacu n'igihwayihwayi kw'igihwayihwayi kwa kanya kanone kuyongeranya kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye natwe ntitureba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka kuko ibiboneka ari iby'igihe gito naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose eri jambo tumaze gusoma riravuga kubyiringira ubundi mbere na mbere bavuze ibyiringiro bavuze iki ubundi ibyiringiro ni ukumva nibyiyumvira byo gutegereza no kwifuza ko ikintu kibaho cyangwa kiri bukubeho cyangwa kizabaho kandi ubihagazeho ibyo byiringiro cyangwa icyizere buriya mu buzima bwacu icyizere ni ikintu gikomeye cyane no kuba mpagaze angana uko ari icyizere no kuba ukora ibintu byose ukabikora neza biterwa n'icyizere bidafite icyizere muri wowe nta kiburi cyo kandi hari indi jambo rivuga ngo ibyiringiro ni ukubasha kubona ko hari urumuri nubwo hari umwijima kandi ibyiringiro ni cyo kintu cyanyuma umuntu yatakaza buriyo watakaje ibintu byose udashoboye gukora ibintu neza cyangwa wumva nta kintu umva uzakora buriya icyizere kibigufashamo icyizere cyagufasha kugenda ni inzira ikwambutsa kujya rwose icyizere rero nakugira inama yo kukigira kandi Imana izakomeza ibidufashemo ujye usenga Imana iguhe icyizere aho ujya hose iterambere uzarigeraho noneho tujye gusoma n'irindi jambo
dusanga mu Baheburayo, urwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo, igice cya 11 umurongo wa mbere. Umutwe w'amagambo aravuga ngo icyo kwizera ni icyo ari cyo ibyitegererezo by'abizera nyakuri. Kwizera ni ukumenya rwose byiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi nicyo kuduhumuriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo rivuga ku kwizera. Kwizera ni ukwemera gukomeye ku nyigisho z'idini zishingiye ku myizerere yo mu mwuka aho kuba ibimenyetso. Ukwemera cyangwa kwizera ni ikintu umuntu aba yifitemo, nyine twakita nk'icyizere ku bintu wemera. Ubyizera nta n'ikimenyetso ufite kibigaragaza, ahubwo wizera. Yesu yabivuze neza ngo hahirwa abizera batabonye. Rero ukwemera, kwizera ni ukwemera ibyo utabona. Ibihembo by'uko kwizera ni ukureba ibyo wemera. Niba ubwoba bwatsinzwe bizakomera, niba kwizera bihingwa, nyine guhingwa nyine bigatera imbere, uzagera ku buhanga. Iyo wibanze kuba umugisha, Imana iremeza ko neza ko uhora ku bwinshi. Nyine iyo ufite ukwizera, uba wemera ibyo utabona ku kanya. Ariko Imana itugenera igihembo cyo kuzabibona. Ariko kugira ngo icyo gihembo uzakibone, bisaba yuko ugira uko kwemera igihe kirekire udashidikanya. Rero Bakristo bavandimwe, ndabasaba kugira ngo mugire ukwizera n'ibyiringiro, bizatugeza ku byo dukeneye byose. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Ruhanje, harya ufite imyaka ingahe? 14. Biriya bintu wasomaga muri kariya gakarne, ni wowe wabyiyandikiye? Njyewe. Njye wabyiteguriye. Ni wowe wabyiteguriye? Yego. Okay. Sasa gutegura uri mwiza kabisa. Uri umwigisha mwiza, ufata ijambo ry'Imana, ukandika note ku ruhande, ukabihuza. Nabikunze cyane. Ikindi nyine uravugana authority, ufite kabisa ijambo nk'iry'abantu babagabo. Uravuga ibintu ukumvura kubitsindagira, ni ibintu byiza cyane kumuvuga utumwa, kuko bituma abantu bamwumva bafashwa cyane. Ariko igihe wateguye, ni byiza ko iriya karne uyirebaho amasegonda makeya, niyo kukwibutsa. Ntago mu cyigisho hagati buri gihe ukata ngo ujye kureba mu ikarne, kubera ko bituma uta pace, bituma uta bituma uta rythme y'icyigisho, sibyo? Biriya bintu bigufasha kugira ngo ujye ureba umurongo ukomeza kugendera, ku bundi biriya akenshi umuntu aba yabifashe mu mutwe, sibyo? Aho undi Imana izagushyigikira, uri umwigisha mwiza. Ariko biba byiza ko mbimenyereye, iyo mfite akantu ko kuvugira ko ari hejuru hakariya, nibwo binyorohera bikihuta cyane, nkanazinguruka neza akameza kari kungora. Birumvikana. Wakoze ibintu neza, waje wambaye neza nk'umuvugabutumwa. Murakoze. Ariko hari akantu gatoya wakozeho, ubundi iyo wateguye ijambo, urugero ijambo ryawe ugomba kuvuga ngo nateguye turasoma mu Baheburayo, dusome no mu Bakorinto. Ntabwo ubanza kimwe ngo ukurikize ikindi. Yego, ubwo ubutaha uzakosora icyo ngicyo. Naho ubundi uri umuvugabutumwa mwiza. Yego, kandi wagaragaje ko nta soni ufite imbere y'abantu. Komerezaho, bizagenda bize. Nitwa Kirabo Divine, akaba ari ngiye tugiye gukomezanya ijambo ry'Imana. Amen. Ariko mbere na mbere, reka tubanze dusenge. Mana yacu, Mana igira neza, gitari cy'amahanga, turagushimiye, turaguhimbaje. Dushimiye ubugwaneza bwawe, tugushimiye ko watumye tugera hano amahoro nta gikuba cyacitse, ishimwe ni iryawe. Mwami, rero tugiye kumva ijambo ryawe, uduhe ko ridufasha, kandi ntiturisige hano, ahubwo turigendane n'aho tujya hose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kirabo, ufite imyaka ingahe? Imyaka 13. 13? Yego. Wateguye neza? Yego. Ntabwo ufite? Hoya. Courage. Merci. Ijambo nateguye njyewe rifite intego ivuga ngo Imana niyiruhura abarushye. Amen. Reka dusome muri Yesaya
ndetse dusome no muri Matayo. Ariko reka dubanze muri Yesaya mu isezerano rya kera. Yesaya igice cya 55 turahera ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo agakiza k'ubuntu gaturuka ku Mana. Yemwe abafite inyota nimuzi ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze, nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata, mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Ni iki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri? Ni iki gituma mukorera ibidahaza? Mugira umwete wo kunyumvira, mubone ibyiza ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Amen. Reka dusome no muri Matayo igice cya 11 turahera ku murongo wa 28. Amen. Haravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Amen. Muri Yesaya twasomye ko yanditse avuga ukuntu Imana iduhamagarira kuza ngo itugaburire, tureke kwirukire iby'isi, tureke kwirukira ibiryo bidahaza, ahubwo tuze ku Mana turye ibiryo by'umwuka wera bihaza kandi n'ubugingo bwacu bukabyibuha. Amen. Abantu benshi twishimira kuba twabyibuha ku mubiri gusa, ariko nta muntu utekereza iby'ubugingo. Amen. Kandi uyu mubiri wacu uzabora, tuzawusiga. Amen. Reka rero tujye kurya ibiryo byo kwa Data bihaza, tureke kwirukira ibidahaza, ahubwo tujye gutuma ubugingo bwacu bubyibuha, kuko ari bwo buzabona Imana umubiri tuzawusiga hano. Amen. Ni kimwe n'ibyo Matayo nawe yavuze. Haravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe, abafite ibibazo, indwara zanze gukira, abafite ubukode bananiwe kwishyura, Imana iraduhamagara twese tuze. Ntago ivuze ngo wowe uri umunyabyaha urasigara, wowe uri umuki urasigara. Hoya, we ushaka kuza wese naze. Amen. Naze aze kureba Imana. Waba ufite ibyaha bingana gute, wemeye guca bugufi ukaza ugasenga, irakubabarira. Amen. Tureke kurya ibiryo bidahaza kandi dusanga Imana, kuko ifite umutima woroshye. Nubwo waba warakoze ibyaha uvuga uti Imana kuva navuka sinzi ko nakugera imbere, sinzi ko wambabarira, iraguhamagara kunguze ikubabarire, kuko nta cyaha Imana itababarira. Ifite umutima woroshye kandi w'umunyembabazi. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mana yacu nyiringabo, turagushimiye kubwo ijambo ry'Imana twumvishe, uduhe ko ridufasha kandi ntiturisige hano, ahubwo ridukomezanye. Kandi mwami uduhe no kugenda turisakaza mu bandi bose, ryuzure isi yawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kirabo, karame, usengera he? Muri yari Batsinda. Batsinda, yego. Wabikoze neza, wambaye neza nk'umuvuga butumwa. Urakoze. Kandi witwaye neza. Urakoze. Yego. Yego. Ariko hari akantu kamwe ugomba gukosora. Wavuze wirukanka nk'umuntu uri kudoda imashini. Wagombaga kuvuga ijambo, ijambo tubwiye rikinjira mu mitima y'abantu, ijambo kurindi wongera kurindi. Ntabwo wabikoze nabi, wabikoze neza, ariko ugomba kwikosora ukabikora udafite igihunga, warumeze nk'umuntu uri kwirukanka cyane. Ubwo rero utaha uzaze wabikoze neza. Urakoze. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo ari buri wese wabasha gufata Bibiliya ngo abashe gusoma, abashe kwigisha ijambo ry'Imana. N'abantu bafite impano kandi n'abantu batoya cyane. Uyu mwanya rero mu marushanwa hari harimo abana batandatu, ariko umwe ntiyabonetse kubw'impamvu zatunguranye. Mu bana bose bagaragaye baciye angaye imbere batsinze. So abana b'abavuga butumwa bari bari ahangaha, mwese mwatsinze, ntimwakwikomera amashyi se? Ariko mu gutsinda kwanyu nawe mwagiye mubasha kurushanwa amanota. Ntabwo kuba mwese mwaje angahe mwese mwabaye wa mbere, ntabwo ariko byagenze. Umwana wabaye wa mbere rero ni Kirabo Divine, tumukomere amashyi cyane. Akaba yagize amanota 96.5. Tumukomere amashyi cyane Divine, azamuka angahe. Divine, felicitations.
Ok, umwana wa kabiri Shimwa Akariza Gaya akaba yagize amanota 90. Ok, umwana wabaye uwa gatatu Irakoze Orange nawe tumukomere amashyi cyane akaba yagize amanota 77 n'ibice 25. Umwana wabaye uwa kane Kaze Neza Kevin mutandukane Kevin tugukomere amashyi wagize amanota 68 n'igice. Umwana wabaye uwa gatanu Manishimwe Placide tubakomere amashyi bose. Igira hano gato dushyiremo metero. Ok Divine uyu munsi wa none urumva umeze gute? Ndishimye cyane. Wari wizeye wanatinze? Nubwo natinze ariko nari nizeye ko nabikora kuko ndi kumwe n'Imana. Nese Divine ubundi kubwiriza usanzwe ubikora cyangwa wumvisha amajonjoro y'abana nawe wumva ko ushaka kubishyira imbaraga kugira ngo ubikore usanzwe ubikora? Mu rusengero ndabikora. Muri ekodi mu bana kikuraje rero turizeye ko fina n'undi umwanya wawe kizaguma. Gael Karame umeze ute? Meze neza. Urumva umeze ute uyu munsi? Uyu mwana ni ubwa kabiri agaragaye mu irushanwa, yagaragaye mu bana baririmba naho aratsinda uyu munsi. Rero urumva umeze gute Akariza? Ndishimye cyane. Nese Akariza usanzwe ubwiriza cyangwa nawe wahise ubwira mama ati noneho nanjye ndahita nshaka kugenda muri babwiriza mpite mbwiza, usanzwe ubikora? Yego. Ninde se wabikwigisha Akariza? Najyaga nkunda gusoma ijambo ry'Imana cyane nkiri umwana. Hajya ufite imyaka 6 sibyo? Si ufite imyaka 6 ubu wabaye inkumi wabaye umuntu mukuru. Nese Akariza wakunze gusoma ijambo ry'Imana ufite imyaka ingahe? Imyaka itatu. Si umwana bazi gusoma Akari cyangwa urambeye? Najyaga mbaza ababyeyi banjye ibihekane biba birimo bakabimbwira. Nese ari papa na mama hari umuntu abwiriza? Yego. Ninde ubwiriza? Mama. Mama niwe watumye ubikunda. Nese Akariza urumva rero ubungubu finale urumva uyu munsi ugiye kumbwira umwanya uzaba finale, uwo mwanya nutawuba njye nawe rwose sinzi. Uzaba uwa kangahe? Nzaba uwa mbere. Uzaba uwa mbere. Ubu ugiye gushyiramo imbaraga usome mama gufashe kandi uzanafate umunsi usenge sibyo? Yego. Urabinyemereye? Yego. Ushyiramo imbaraga ubisengere kandi uzabikora neza. Orange umeze gute? Meze neza. Waje witeguye kuri bukomeze finale? Yego. Ni iki cyatumye wiyumva kuri bukomeze? Ni icyizere, mu byo nabwije harimo icyizere. Icyizere cyatumye ngeza ngirangara. Icyizere mbese kirarema? N'ubutanza cyongera icyizere nzaba uwa mbere. Atya kuhaje rero. Kevin umeze gute rero? Tumeze neza, turashimira abarimu batwigishije. Abarimu babigishije ku rusengero? Ese Kevin usanzwe ubikora kubwiriza? Ndagerageza. Hehe nyine ubikora hehe? Mu rugo, mu materaniro ya ninjoro n'ahandi. Nese iyi mpano kwitagirwa n'abana bose wowe wabarakuye iyi mpano? Papa wanyigishije. Papa we ni umuvugabutumwa? Eh. Nese wumva ariyo mpano ushaka gukomeza cyangwa urumva ugomba kubirangiriza aha ngaha uri umwana ukegukana ibihembo bya Star for Jesus bigahagarara cyangwa urumva ushaka kuzayikomeza? Kuyikomeza. Ukazatera ikirenge mu cya papa? Eh. Ok, nakubwiye rero ko haje. Placide umeze gute? Umeze neza. Urishimye mutima wawe? Yego. Wavuye mu rugo wizeye ko uri bukomeze finale cyangwa ntabwo wari ufite icyizere? Nari mfite icyizere. Ese Placide ninde ugufasha muri ubu buryo bwo gutegura ijambo ry'Imana ukabasha kuba wakumva ko hari umurongo uvuga ati ndigisha ibi ugafata umwanya kuba wabikora, ninde ubigufashamo? Mukuru wanjye akunda kubimfashamo, nanjye iyo ndebye bari kubwiriza hano imbere nanjye ndabyishimira nkavuga ati nanjye wenda nabwiriza nanjye nkavuga ubutumwa bwiza bukagera ku bantu. Wari ufata se umwanya ngo ubisengere wicare uvuge ati Imana wampaye impano ukabisengera? Wari ufata uwo mwanya wawe? Yego. Ujya ubikora? Turagushimiye cyane rero, twize ko finale n'undi uzaba uwa mbere. Murakoze.
aba bana rero bavuga butumwa turabashimiye. Ngiye kintu nababwira, muzafata umwanya musenge. Ntumve ko uyu munsi waciye ahangaha wabaye wa mbere, wabaye wa gatatu, wabaye wa kangahe, wumve ko n'ubutaha ariko bizagenda. Abana bajaji mubona ngaha imbere ntabwo ariho muzakomezanya na finale, sibyo? Hazaza abandi. Abo bandi rero bazaza ntabwo babonye aho uko mwatangiye. Icyo nababwiye mugende mwicare mu bisengere. Ubisenge uvuga ati Imana ngende nshaka kuva ku mwanya wa gatatu nkaba uwa mbere, sibyo? Umwanya wa mbere mwese murwanire, sibyo? Murabinyemereye? Reka rero tubashimire musubiye mu byicaro byanyu. Abakunzi ba Shiro TV ndabashimiye cyane, kandi nshimiye n'ababyeyi babashije kuduha abana. Abana bakaza bakitabira amarushanwa, kuva ku baririmba, abacuranga ndetse n'ababwiriza. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ababyeyi turabubaha cyane, muraba agaciro. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, kandi twizeye ko n'ababyeyi bacikanywe n'aya mahirwe turacyabaha amahirwe umwaka utaha. Turifuza abana benshi barenga abangaba abana benshi. Turebe impano ziri muri bo, kandi izi impano ziri mu bana turifuza ko zizazamuka zikagera kure, tukanabafasha n'abakozi b'Imana bakadufasha kuba babafasha gukomeza kwigisha ijambo ry'Imana. Abaririmbyi dufite, abacuranzi, abana bakazamuka, abana ntibahere, impano z'abana ubundi zihera mu rusengero. So rero ndabashimiye cyane abakunzi ba Shiro TV, mwe mwabanye natwe. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ngushimiye wakoze subscribe, nawe utarekura nkuza ko wayikora, nanditse n'akantu k'umutuku subscribe, ukibuka like, share ndetse na comment. Ndizera ko finale turi kumwe kandi tuzagira ibihe byiza. Finale nkwibutsa ko ari ku itariki enye kwa gatandatu w'igitaha. Tuzi ko hazaba ibintu byiza, kandi tuzi ko abana bagiye gukora ibintu bidasanzwe. Tuzamurikira abana batanu bakakira impano zigiye zitandukanye. Muzabibona abakunzi ba Shiro TV. Ndabashimiye cyane. Ngiye mwari muri kumwe ni Jackie Flower. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.